Ibihe byiza kuri mwese mwese makuru cha BTN TV muri aya masaha uyu umwe tubageza amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean-Claude yatangaje ko nta ngurane leta izahabi mu rwa manegeka kuko nta gikorwa ishaka gukorera ku butaka bwabo ahubwo ari ukurinda ubuzima bwabo. Naho mu karere ka Rwamagana umugore ufite imyaka 22 y'amavuko yapfiriye mu cyumba cy'amasengesho. Hanze y'u Rwanda turaza kubabwira ko Donald Trump wigeze kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatawe muri yombi ariko nyuma aza kurekurwa atanze ingwate. Naho Perezida Vladimir Putin w'Uburusiya yihanganisha umuryango wa Prigozhin ni nyuma y'uko bitangajwe ko uyu mugabo wayoboraga umutwe w'abacancuro Wagner apfiriye mu mpanuka y'indege. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola nawe ndi kumwe na Joseph Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Dutangira na makuru twabateguriye nkuko nayo mbikomoje mu ngingo z'ingenzi. Ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean-Claude yatangaje ko nta ngurane leta izahabi mu rwa manegeka kuko nta gikorwa ishaka gukorera ku butaka bwabo ahubwo ari ukurinda ubuzima bwabo. Ibi yabitangaje ku munsi w'ejo kuwa kane tariki ya 24 Kanama hasubiza barimo kwimurwa ashyira ubuzima bwabo mu kaga bifuza guhabwa ingurane z'ubutaka batuyeho kugira ngo babashe kwimuka. Aganira na RBA Ministri Musabyimana yavuze ko ubutaka ari ubwabo bagomba gukoresha icyo bugenewe kigenwa n'imiterere yabwo. Yagize ati rwose hari ahantu nta mushinga tubafitiye wundi ni ubutaka bwabo bagomba gukoresha icyo bwagenewe nta ngurane tubateganyiriza rero icyo dukora ni ukugira ngo bahungishe ubuzima bwabo hanyuma bazategura uko babukoresha hari kari bazima. Avuga ko ubutaka bwose budaturwaho kuko hari ubwagenewe inganda, ubworozi, ubuhinzi, ibikorwa by'imyidagaduro, ubusitani, amashyamba n'ibindi. Abarimo kwimurwa ngo n'abatuye ahantu hatagenewe gushyirwa inzu kimwe n'uko hari ahagenewe guturwa ariko hatuwe hatabanje gukorwa inyigo za gihanga zigaragaza uko hagomba guturwa. Ati hari ahantu henshi koko hashobora guturwa ariko hagaturwa mu gihe hatunganyijwe ndetse n'inyubako zahashyizwe zijyanye n'imiterere yaho. Ministri Musabyimana asaba abaturage kumva neza impamvu bimurwa ko ari ukubungabunga ubuzima bwabo hanyuma ngo bamara gukora ibisabwa kugira ngo bature mu butaka bwabo bakabusubiramo bakubaka bijyanye n'uko inyigo zabigaragaje. Yavuze ko leta itazategereza ko abantu bahura n'ibibazo kugira ngo igire icyo ikora ahubwo icyoroshya ari ukwimuka ahashobora gushyira ubuzima bw'umuntu mu kaga ibindi bikazakorwa bafite ubuzima. Mu iteganyagihe ryashyizwe ahagaragara na Meteo Rwanda ryagaragaje ko imvura y'umuhindo izaba nyinshi ugereranyije n'iyari isanzwe kandi ikazagaragaramo inkuba n'umuyaga mu bice bimwe na bimwe. Abaturage bakaba baragiriwe inama zo gusibura inzira z'amazi, gufata amazi y'imvura, kuzirika ibisenge, guca imirwanyasuri n'ibindi hagamijwe kwirinda ko hagira usenyerwa n'umuyaga cyangwa se umuvu w'amazi. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Abakorera mu kigo gitegerwamo imodoka cya Nyabugogo giherereye hano mu mujyi wa Kigali bo baravuga ko basaba inzego z'umutekano ko zabafasha kurandura umuco wo kugurisha amatike y'amagendo. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Ndahiro Valence Papi. Mu bihe bitandukanye abaturage bategera imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange mu kigo gitegwe imodoka cya Nyabugogo ntibahwemye gushyira amajwi yabejuru batabaza ngo bitewe n'ikibazo cy'amatike bahabwa yanditseho ibiciro byagenwe na rura ngariko bakishyuzwa amafaranga y'umurengera ibyo batahwemye gusaba ko ibi byakagombye gukurikiranwa. Ibi nibyo byatumye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tuzindukira mu kigo giterwa imodoka zitwara abagenzi cya Nyabugogo tuvugana na bamwe bahakorera umunsi ku wundi badutangariza ko igitera ibi hariho bamwe mu bagurisha amatike mu buryo bwa magendu bakora mu buryo bwa kinyeshyamba ngarikaba nanone bakaba bakorana na bamwe mu bakora mu majansi bashinzwe gukata amatike ngo burize ibiciro uko bukeye n'uko bwije bitewe n'uko umugenzi aba yishaka bagasaba ko polisi ndetse n'izindi nzego zakagombye guhagurukira iby'iki ibazo ngo dore ko bakora bino banazwe bakora n'abatiketeri bakata amatike muri za biro bakafite umuntu yabarangura bita mukandara akagenda yavana agenda ahereza abakozi be bagenda bagurisha ubuciro byinshi niyo wabugiye nk'ibutare ari uzigari 2500 na 250
noro umugenzi ashaka kwihuta bagate mugurisha n'ibumbi 5 cyangwa ibumbi 7 waba ugiye za rubavu bakayigurisha n'ibumbi 8 biterwa n'umugenzi uburyo arimo yihuta iyo bamutse turashaka inkunga ya police kuryo narura kuryo ashyamye imbaraga ikadufatira abacuruzi bacuruza amatike police ni ishyamye imbaraga narura abo bantu baze babahige babafate bamara kubafata ikibazo cy'amatike nta nicyo kizongera kumvikana curuza amafaranga menshi ku matike ntago bizongera kumvikana na n'abantu bazongera kurara no muri gare benshi barara muri gare bitewe uko bazana itiki bayiteguye avuga ngo ngiye Musanze mfite 1950 yagira hano agasanga itiki ya Musanze yuriye rimo kugura 400 cyangwa 500 bigatuma arara hano muri gare ategeje ko bamwereza andi mafaranga ibyo rero police narwa nibishyiramo imbaraga ibyo bintu biraza gucika ni batanu barazwi na police irabafite baraba bahaye runarurira bafite natwe turabaze tugize abo tubona bakaza nejo bundi nayo namubonye mamagara police ahita cika aragenda kubera ko abagenzi bahagaze bakororezo bahagaze tugapitara abantu batangiye guhagarika kuko ari umuganda ubu bagiye gutangira kugurisha none aha ngaha ahuko bita mukandara we muri ihisha kuko niwe warangurira amatike ntabwo babasha kujya ko ari barihisha inzego za polisi zirimo zimushakisha nziza Hussein ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'ihuriro ry'ama agence atwara abagenzi irizwi nka ATP avuga ko kino kibazo bakizi ndetse ngo dore n'ingamba zafashwe nibyo koko ngo waruvuze ikibazo cy'abantu bari muri gare zitandukanye ko cyane cyane gare Nyabugogo bagurisha amatike mu buryo mwise bwa magendo nibyo koko kirahari turimo no gushaka n'umuti dufatanyije n'inzego ugiye kureba aba bantu bakunda gukora ubwo bucuruzi na urubyiruko tutunze nashyira mu bice wenda bigera muri 4 hari abo twita abakarasi hari abo twita abazunguzayi hari abakarani hari n'abitwa inyeshyamba inyeshyamba ni bariya baza muri gare bagatwara abantu mu modoka bari hirya mu nkengero za gare abakarani ni bariya batwara imizigo y'abagenzi nyuma abakarasi ni bafasha ibigo gushaka abagenzi abantu rero ni urubyiruko ubona muri research cyangwa se uburyo twinjiye mu kibazo ngo tugikurikirane twasanze aribo bakunda kwihisha nyuma y'ibyo ngibyo mu bugenzo twakoze rero twagerageje kureba ibigo uruhare rw'ibigo duhagarariye dusanga na ruhare rurimo rugaragara buri kigo kigira mu gucuruza amatike cyangwa se gucuruza amatike batubahirije igiciro cyangwa se bazamuye ibiciro icyo twakoze mbere na mbere ni uko abakozi babikora bakora ibigo nakwita b'abanyamuryango bacu buri mukozi agomba kuba afite impuzankano cyangwa se uniforme imuranga y'umugeze muri gare mubona ibigo n'ama uniforme y'abakozi ku buryo aramutse habaye ikibazo uwo mukozi afasha uwagize ikibazo mbere na mbere ariko nawe tugerageje gushaka tugasanga uruhare yagize muri icyo gikorwa tubasha kumubona ibindi mu buryo kugira ngo dukemurire ikibazo hari ukuntu bazaga abagenzi bakaka amatike ugasanga umuntu atwaye itike itariho izina ubu twarabikajije ugiye kureba umuntu winjiye muri ofisi agiye gushaka itike agomba kwandika agomba kuvuga izina rye bakajyandika ku itike akomeza avuga ko ibi byakagombye no kugirwamo uruhare n'abagenzi ngo dore icyabasaba nk'uko navuze ko twifuza ko ari inzego zitwegera tugakemura icyo kibazo ariko turifuza ko n'abagenzi nabo babigiramo uruhare uruhare rwa mbere ni uko ikibazo kikimara kuba muri gare hose hari abakozi bacu muzabona bambaye iniforume n'ibirango bigaragaza naho dukorera atari polisi usanga kenshi umugenzi agiye kwivuga asanga bivuze ku mugoroba yagiye saa yine ariko abivuze icyo gihe bikiba wabigizemo uruhare abasha guhanwa agafatwa bityo n'abandi babitekereza bigacika ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana na rura ntitwabasha kubabona ubwo bazagira icyo badutangariza ku ngamba zigiye gufatwa n'aba bamamyi bo banafatwa nk'intandaro yo kwiba abagenzi nkana tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya chata BTN TV mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali
Ndindahiro Valensi papi. Chataha nubundi tukiri muri intara y'Iburasirazuba umugore ufite imyaka 22 y'amavuko yapfiriye mu cyumba cy'amasengesho ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kane tariki ya 24 Kanama mwaka 2023 ku Muyumbu mu karere ka Rwamagana. Amakuru avuga ko icyo cyumba cy'amasengesho gisanzwe gikorera mu rugo rw'umuturage wo mu kagari ka Kinyambo umurenge wa Muyumbu kikaba gihuriramo abantu bo mu madini atandukanye ku buryo utavuga ko cyegamiye ku idini runaka. Abagisengeramo basanzwe bahura buri wa kane kuri iyi nshuro ngo bari barimo bararirimba babona umwe mu bagore yicaye nk'ugize isereri bisanzwe ariko hashize umwanya mutashiramo umwuka. Bamwe muri bagenzi be bakimara kubona kapfuye bagize ubwoba bahita bakizwa n'amaguru hasigara abagera ku icyenda ari nabo bahamagaye umuyobozi ndetse n'abandi bayobozi bo mu nzego z'ibanze. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muyumbu Bahati Boni yabwiye dukesha inkuru ko wapfuye ari umugore w'imyaka 22 ukomoka mu karere ka Kamonyi wabaga muri ako gace ku mpamvu zo gupagasa. Ati ni umuturage ukomoka muri Kamonyi wari wagiye yo gupagasa yari ahamaze iminsi akora imirimo yo gushakisha imibereho bari barimo baririmba babyina bya bindi bya kirokore babona aricaye bagira ngo niserere agize hashize akanya ashiramo umwuka nyuma bamenyesha inzego z'ubuyobozi. Bahati yavuze ko nyakwigendera asanzwe afite ababyeyi n'abavandimwe mu karere ka Kamonyi bakaba bamaze kumenyeshwa ku muntu wabo yapfuye. Yari asanzwe hafite umwana w'imyaka 3 ariko nta mugabo uzwi bashakanye nawe umurambo ngo wajyanywe ku bitaro bya Rwamagana kugira ngo ukorerwe isuzuma. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye tugeze mu mwanya w'ingingo uyu munsi aho kuri uyu munsi turi kumwe n'umukozi dukorana hano muri BTN TV akaba yitwa Latifa akaba amaze iminsi adukurikiranira ku bijyanye n'umuryango wa BRICS. Wakibaza ngo umuryango wa BRICS usobanuye iki ariko nzi ko ari umuryango umaze iminsi umaze igihe ku nshuro ya 15 bari bateranye bari gukora inama akaba ari umuryango urimo ibihugu bitandukanye harimo Brazil harimo Buhinde harimo Burusiya harimo Afrika y'Epfo n'ibindi byinshi. Latifa tuguhaye ikaze. Yego nge mbivuze nkuko mbizi muri make ariko we watubwira birambuye ngo BRICS ubundi ni iki ni umuryango ni inama ni ibihugu byiyumbiye hamwe ni iki? Urakoze cyane Fab, ntabwo ndi bujye kure cyane y'ibyo wenda ngo mvuze. BRICS imaze iminsi irimo kuvugwa mu nkuru zigiye zitandukanye haba hano ndetse no hanze y'u Rwanda. N'ubu ngubu nufungura internet ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se no ku ma website atandukanye basanga BRICS kuri ubu ngubu ibyaberewe mu nama y'iminsi ibiri yabereye mu gihugu cya Afurika y'Epfo cyarimo biravugwa. Aho rero uhereye ruguru uti BRICS ubundi ni iki? BRICS ni umuryango ugizwe n'ibyo bihugu n'ubundi bitanu wavuze: Brazil, Uburusiya, Ubuhinde, Ubushinwa ndetse na Afurika y'Epfo. Hambere Afurika y'Epfo ntago yari irimo, ubundi yari BRIC iriya S yaje kubera South Africa. Rero uyu muryango wishyize hamwe nyuma y'uko n'ubundi bashakaga kwiteza imbere bavuga bati twebwe nk'ibihugu bikomeye bikize ku isi turashaka gukora ikintu gikomeye. Ntituri bihuze na G20 cyangwa se G7 ariko bo bavuga bati turashaka kuba wenda hari ikintu twakora cyateza imbere ibi bihugu byacu cyane ko hari ibihugu bikomeye: Brazil, Uburusiya, Ubushinwa, Ubuhinde. Ubushinwa n'Ubuhinde ubwabyo bihugu abaturage bafite biriya bihugu ni abantu benshi cyane. BRICS ni itsinda ry'ibihugu bifite umuvuduko ukomeye cyane kandi wihuta mu iterambere. Urabizi ko Ubuhinde ni pays industriel, ni igihugu gifite inganda nyinshi cyane haba mu buvuzi haba mu bindi bijyanye n'ubucuruzi, bateye imbere no mu buhinzi bateye imbere cyane. Rero iri terambere ry'ibi bihugu ryishyize hamwe bakora iyi BRICS ariko bashyiramo na South Africa yavuze ati turifuza kuba umunyamuryango w'iki gihugu. Ibihugu rero byishyize hamwe mu gufatanya kwagura ubukungu harimo n'ubucuruzi. Hari ubukungu bw'ibi bihugu muri rusange, hakaza n'ubucuruzi bw'ibi bihugu muri rusange. Impamvu rero uyu muryango umaze iminsi uwumva uvugwa cyane
nkuko wabivuze ni ku nshuro yabo ya 15 cyangwa se 14 bitewe nubara ahantu ahera kuko ni umuryango watangiye 2009 itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatandatu nibwo wabaye inaugurated uremezwa noneho rero kuri iyi nshuro ubundi ngo bafata buri mwaka abagahura muri kimwe muri ibyo bihugu bagafata buri mwaka bakavuga ngo umwe kimwe muri iki gihugu umukuru w'igihugu niwe uri buze kuza kuba wenda ngira ngo kubaze kuza kudufasha baduhe amashusho nibo baza kuza umwe muri iki gihugu araba president cyangwa se arayobora iyo nama ariko araba ari nawe uri ku ruhembe rwo kuvuga ngo BRICS kuri ubu ngubu iyobowe n'igihugu cya Afrika y'Epfo kuri inshuro rero haragezweho Afrika y'Epfo cyo gihugu cyonyine cyo muri Afrika cyari kiri cyangwa se kiri muri iyi BRICS ni nayo cyageze igihe cyo kuba cyakwakira kwakira iyi nama yabereye muri Afrika ku nshuro ya mbere harimo igihugu kimwe cyo muri Afrika bakavuga bati kuri inshuro Afrika nayo yakiriye ibihugu by'ibihanganye kubona Xi Jinping nibwo bivuga w'Ubushinwa aje inahangaha muri Afrika Narendra Modi agatega indege akamara iminsi ibiri muri Afrika y'Epfo ibyo ni byo byabanje kuba byakurura abantu bakavuga bati se kuri ubu ngubu ibi bihugu bigiye kuza muri Afrika bigiye kwiga kuri iyi nama bigiye kuzahura ubukungu Afrika yusizungukira n'iki ni inama amaze iminsi ibiri iri kuberanga ku mugabane gato nakongeraho nuko n'igihugu cy'u Rwanda cyari gifite n'ubundi umuntu ugihagarariye uyu nguni Professor Nshuti Manase uyu akaba ari umunyamabanga ushinzwe Afurika y'Iburasirazuba muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ndetse n'Ubutwererane tukongeraho n'ibindi bihugu byibuze 60 byatumye delegasiyo yo kubihagararira yego ibi bihugu urabona ko byigaranzuye bya bihugu byo mu burengerazuba kuko nta Amerika irimo bya bihugu bindi by'Iburayi nta Bufaransa nta Canada nta birimo uraza no kubwira u Rwanda ruzungukira kuba ahari umuntu waduhagarariye ibyo byose hari inyungu irimo uguraza no kwitubwira ariko kandi kimwe mu bintu byatumye iyi BRICS ivugwa cyane twumvise ko hari ibihugu bigiye bitandukanye bagiye kongeramo ese ibihugu bongeyemo cyangwa se bigiye gushyirwa muri uyu muryango ni ibihe ese kuki babishyizemo ni ibihe muri make ibihugu rero bigiye kujya muri uyu muryango urumva nyuma y'iyo myaka yose hari harimo ibihugu bigera kuri bitanu gusa ariko kuri ubu ngubu hiyongereyeho none ibindi bihugu bigera kuri bitandatu dusubiye haruguru gatoya uyu muryango wa BRICS n'ubundi bafite 40% by'abatuye isi ni ukuvuga ngo ni miliyari 3 zirenga z'abatuye isi ndetse ikaba inafite n'ubukungu bwa 1/4 ubwo ni trillion na miliyari 400 haze kubara ndimo bibere byinshi cyane 2.4 trillion rero nyuma y'iyo myaka yose bari bamaze baterana kuri ubu ngubu hari ibindi bihugu byifuje kujyamo muri uyu muryango rero hiyongereyeho ibihugu bitanu Arabie Saudite Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu Irani Misiri Argentina ndetse na Ethiopia ngira ngo byinshi bikaba binaturuka mu burasirazuba bwo hagati ahantu hari amafaranga menshi na peteroli urumva rero niba ari Irani ifite iraniyumu cyo ntabwo turi bugitindeho ibi bihugu byo mu Barabu byo ubwabyo bifite iki bifite peteroli bikagira n'amafaranga bikagira na zahabu byiyongera kuri bya bindi ibihugu rero bije kongera n'imbaraga muri uyu muryango bijyanye n'ubukungu ndetse n'iterambere muri rusange ibihugu rero byiyongere muri uyu muryango bizemezwa ku tariki ya mbere z'ukwa mbere 2024 uruvuze uti wenda inyungu u Rwanda ruzakuramo ni izihe ni inyungu n'ubundi n'ibi bihugu bishyashya bizavanamo ndetse na Afurika ubwayo nyirizina izihe rero ni ukuvuga ngo izi nyungu zirimo uko twabonye haruguru ibihugu byateye imbere mu bijyanye n'ubucuruzi ishoramari kwiteza imbere ikoranabuhanga n'uburezi ndetse n'ubuhinzi n'ubworozi Afurika nayo ibi bihugu byiyongereyemo birimo Ethiopia harimo na Misiri ariko tutareye tutibagije ko Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu nabyo hari ibyo bizazana muri Afurika y'Epfo batari bafite Afurika ukuntu izungukiramo ahangaha ubusanzwe BRICS ni isoko ry'ishoramari ngo nari mbivuze mpuzamahanga mu bice by'ingenzi nk'amabuye y'agaciro amamodoka ubwikorezi ingufu zitandukanye harimo na serivisi z'imari ndetse n'ikoranabuhanga iryo shoramari ry'imishinga bizaganisha ku guhanga imirimo ikomeye muri Afurika ndetse n'ibi bihugu bishyashya byiyongereyemo hakazamo n'ubucuruzi hatiyibagiwe nanone n'ishoramari
harimo no kumenya amahirwe mashya y'ubucuruzi. Afrika n'ubundi ni igihugu kiri Afrika n'umugabane ufite ubutunzi ariko bwo mu butaka. Abanga aba bafite ubushobozi bwo kuba bavana ubutunzi bwo mu butaka bakabuzamura hejuru. Ehe, urumva nk'abo bahinde za Argentina za Brazil, Brazil njye ngo nimeze ko niyo igihugu cya mbere kuri iki gitunganya isukari. Urumva rero natwe dufite hano duhinga gasukari, Brazil n'ibizadufasha kubona isukari cyangwa se tuzongera isukari hanze muri Brazil bakabyaza umusaruro. Abangaba natwe tuzagera gute tuzagungukamo. Inyungu rero muri ibihugu byakomeje gutera imbere binyuze mu ishoramari BRICS ubwayo yimirije byo kubashinga ibi ngibi kwari ukwiteza imbere kugira ngo n'ubundi babashe kuba batera imbere. Afurika rero izabyungukira mu gute. Nk'uko n'ubahoze ari perezida wa Brazil uyu ni Rousseff muri iyi nama n'ubundi yabereye Johannesburg yavuze ko ubufatanye bukomeye bwo hagati y'ibihugu bya BRICS urumva n'ibya Afurika bimaze kuzamo bizafungura amahirwe menshi yo kohereza ibicuruzwa hanze, uburyo bunini bwo kubona inkunga ibihugu by'amahanga biha ibihugu biri mu nzira y'amajyambere, ndetse no gushimangira ubufatanye mu bukungu n'abanyamuryango, hiyongereho n'ikoranabuhanga, uburezi, ndetse no guteza imbere umugabane wa Afurika muri rusange. Yego, maze kumva ko hari ibihugu bigera kuri 40 byifuje kwinjira muri uyu muryango wa BRICS harimo na Repubulika na Demokarasi ya Congo n'abaturanyi. Ni ukuvuga ngo ibyo aribyo byose bari kubona yuko hari inyungu bashobora kuba bazakuramo. Dore ko nk'iyi miryango iba yateranye nko muri biriya bihe bya COVID-19 hari ibyagiye bizinukwa Amerika bitewe n'iki bikubiye inkingo izo bafite ntibashaka kuzisaranganya mu bihugu bya bitaratera imbere. Ugasanga rero abantu baravuga ko uyu muryango ushobora noneho kuzihuza, ugasanga Leta Zunze Ubumwe za Amerika bya bindi bajyaga bikubira, ahubwo barimo barasaba ubufasha. Hanyuma ibyamaze kugeramo se ni izihe nyungu byamaze kubona? Icyo waruvuze wenda cyo kuba abantu bo bimwe mu bihugu cyangwa se imwe mu miryango ikomeye yatangiye kuvuga ati aba bantu nibishyira hamwe baraza kuza ku hari n'ibyavuzwe ngo bagiye kujyaho idolari rimwe rizabahuza n'ibi bihugu n'ibihugu. Hari abavuze ati wenda Putin nawe hari kinari barashaka muri Afurika, niyo mpamvu nawe yemereye kujya ibihugu byajya muri abisiko mufata nka high leader cyangwa se umuyobozi ukomeye. Ibi ngibi byo kuvuga ngo kano kanya bahite bavuga yuko ibi bihugu bizashyira hamwe bigahita bivana ibihugu byari bikomeye cyangwa se imiryango yari ikomeye, icyo ntabwo aricyo kubera yuko bo umuryango bagendera cyangwa se sitati bagenderaho ntirabyemeza, bivaho natwe kubyemeza byaba bigoye. Noneho ibihugu rero byari biri nk'uko bivuze biri muri uyu muryango imyaka yose bimaze bikorana bitera imbere, tuvugishije ukuri hari iterambere uba ubona uvuga wumva cyangwa se uzi, hakaba n'irindi uba uri kwitega. South Africa turabizi ko ni igihugu cyateye imbere ku mugabane wa Afurika, cyane yuko nabo ubwabo uburyo bakora bameze nk'abanyamahanga. Ariko niba baramaze kubona iterambere bagezeho South Africa ikakira ibihugu nk'ibingibi bikomeye ku isi, ubwo Putin ntiyaje ariko atumye umuntu ku mpamvu zimwe cyangwa se izindi. Ariko nanone ukibaza ngo nago Saudi Arabia cyangwa se iyi Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu cyangwa se Iran, tuzi ko ifite Iran ndetse n'ibitwa bya kirimbuzi bikomeye ku isi, yari kwemera kugana uyu muryango itarimo kubonamo inyungu. Nabivuze haruguru, ishoramari ryabo rihagaze neza, ubukungu bwabo cyangwa se ubucuruzi hagati y'ibihugu n'ibindi bihagaze neza, Brazil ikoze mu bihugu wenda byateye imbere mu gihe kirekire, ugasanga bo icyo bari gushaka ni ukubona bya bindi babandi bagezeho. Kuko iyo igihugu kigiye kwinjiramo harakivuga impamvu, kuko nk'uko warabimbajije, iyo bavuze impamvu bashaka kwinjiramo barabanza bakabereka n'ibyo abandi nabo bamaze kugeraho. Iryo terambere rero iyo bamaze kubona ko ryamaze kugaragara ryagezweho, bikururira n'ibindi bihugu nabyo bishaka kuza. Ikigaragara cyo ibihugu byamaze gutera imbere, South Africa nk'urugero rwa hafi, niba bafite ubushobozi bwo kwakira inama nk'iyi ngiyi y'iminsi ibiri irimo abayobozi nk'abangaba bakomeye bo mu bihugu bigiye bitandukanye, ubwabyo ni proof y'uko cyangwa se ikimenyetso cy'uko nabo abari muri iyo nama n'igihugu ubwacyo kirunguka, kuko ari ubwo bwikorezi, ari aho barara, ari iki bitera imbere, ibikorwa remezo muri rusange bitera imbere. Reka tugushimire Latifa, ndumva byibura uduhaye umurongo w'uyu muryango BRICS, icyo umaze, uko uteye, ibihugu bigiye kwinjiramo. Ndakeka mu mwaka 2024 aribwo bizaba byabaye official abanyamuryango. Urakoze cyane Latifa. Urakoze cyane Fabiola. Turagaruka mu kanya n'amakuru avugwa hanze y'u Rwanda.
ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda ifoto igaragaza ko Donald Trump uyu wigeze kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatawe muri yombi yagiye ahagaragara nyuma yo kumara iminota igera kuri 20 muri gereza ariko nyuma aza kurekurwa atanze ingwate Donald Trump yitabye kuri gereza yo mu gace ka Fulton mu mujyi wa Atlanta muri leta ya Georgia ahita asabwa kwicara bagafata ifoto n'ibindi byangombwa byose biranga imfungwa ziri muri iyo gereza. Iyi foto yafashwe yashyizwe ku rubuga rwa gereza ahabwa nomero imuranga nk'imfungwa P011355809 gusa nyuma y'iminota 20 yarekuwe atanze ingwate $200,000 by'amadolari ya Amerika. BBC dukesha inkuru yanditse ko Trump yahawe ibwiriza ryo guhagarika kwandika ku mbuga nkoranyambaga no kureka kuvugisha abatangabuhamya kuko byafatwa nko kubatera ubwoba keretse bikozwe binyuze mu bamwunganira mu mategeko. Trump amaze gusohoka muri gereza yanditse ku rukuta rwe rwa X ati ikinyoma mu butabera. Yabwiye abanyamakuru ko amatora ya 2020 yabaye mu buriganya ndetse ngo kunenga ibyayavuyemo siyo wa mbere ubikoze. Iyi niyo foto ya mbere ya Trump yafashwe ku mpamvu z'ikiregaregwa. Yatawe muri yombi izindi nshuro eshatu ariko ntiyigeze hafatwa amakuru amuranga arimo n'ifoto ngo bishyirwe ahagaragara. Ikirega akurikiranyweho muri Georgia nicyo gushaka kwiba amajwi no guhindura ibyagombaga kuva amatora y'umukuru w'igihugu wa 2020. Abandi bantu bari bakomeye muri Amerika bagatabwa muri yombi bagafatwa n'amafoto yo muri gereza barimo Elvis, Frank Sinatra, Al Capone na Dr. Martin Luther King. Naho Perezida Vladimir Putin w'u Burusiya yihanganisha umuryango wa Prigozhin nyuma y'uko bitangajwe ko uyu mugabo wayoboraga umutwe w'abacanshuro wa Wagner apfiriye mu mpanuka y'indege. Kwa gatatu w'iki cyumweru nibwo Prigozhin n'abandi bantu 10 bapfuye ubwo indege barimo yakoreraga impanuka mu karere ka Tver gaherereye mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bw'umujyi wa Moscow. Abapfuye Dmitry Utkin wari icyegera cya Prigozhin, Valery Chekarov wari ukuriye abamurinda ndetse n'abandi barietena. Kimwe mu bitangazamakuru byo mu Burusiya cyatangaje ko imirambo yabo yakongokeye muri iriya ndege ku buryo kubamenya bisaba ko hakorwa ibizamini bya ADN. Putin mu ijambo rye rya rayo ritambutse kuri televiziyo yavuze ko Prigozhin yari umucuruzi ufite impano yamenye mu myaka ya yo mu 1990 ubwo yari abayeho mu buzima bugoye. Perezida w'Uburusiya kandi yamugaragaje nk'umuntu wagiye ukora amakosa menshi mu buzima ariko ufite byinshi yagezeho nk'umuntu ati yakoze amakosa akomeye mu buzima ariko yageze ku musaruro haba kuri w'ubwe no ku neza rusange. Igihe nabimusabaga mu mezi make ashize muri Ukraine. Putin yunzemo ko yihanganisha umuryango Prigozhin ndetse n'iy'abandi bantu 9 bari kumwe nawe mu ndege. Aba yavuze ko barimo barwanya umutwe wa Wagner batanze umusanzu ukomeye ku ngingo bahuriyeho yo kurwanya ubutegetsi bw'abanazi bashya bwo muri Ukraine. Perezida Putin by'umwihariko yashimye Prigozhin n'abarwanyi be ku bikorwa byabo muri Ukraine. Yavuze ko kuwa gatatu w'iki cyumweru aribwo Prigozhin yari yageze mu Burusiya kubutse muri Afrika mu rwego rwo guhura n'abayobozi b'u Burusiya. Kuri ubu iperereza ku cyateye impanuka y'indege yahitanye uriya mugabo ryamaze gutangira. Putin wari uvuze bwa mbere ku rupfu rwe akavuga ko ari ryo rizatanga amakuru arambuye. Kuva Prigozhin yapfa urupfu rwe ntiruvugaho rumwe dore ko nk'abategetsi mu burengerazuba bw'isi bahwihwisa ko Uburusiya bwaba aribwo bwahanuye indege yari imutwaye. Aha ni naho dusoreje amakuru twe twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Joseph Niyonzima uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye bibutsaho gahunda y'andi makuru ari ku isaha ya 12 n'amakuru ku buryo burambuye akaba ari ku isaha ya 3 z'umugoroba ntimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda.